Ndagusuje kandi ndakwifuriza ibihe byiza cyane wo dukurikiye aho tugiye kurebera hamwe application zigera ku 8 ushobora kubakoresha muri telefone zawe maze zikaba zaguhindurira ubuzima bitewe n'ibintu bitandukanye zishobora kuba zakora reka nk'ibisanzwe mbanze gushimire cyane niba warakoze subscribe hanyuma niba utarayikora nawe ubikore ari nako kandi nkwibutsa yuko ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine aho ayo mazina nayo wayakoresha utsanga kuri Instagram hanyuma tukabasha kubana no mu bindi biganiro ibitekerezo cyangwa se nyunganizi bitandukanye Application ya mbere tugiye kurebera hamwe mu zidasanzwe ushobora kwifashisha cyangwa se ushobora gukoresha hanyuma zikaba zizaguhindurira ubuzima ningi yitwa I anti theft muri iPhone ariko kandi muri Android ikaba yitwa Don't touch my phone aho ari application ishobora kuba yakora byinshi cyane icyo uri buze kuza gukora rero uraza kuidownloadinga hanyuma ushyira muri telefone yawe numara kwishyira muri telefone yawe uraza kuza gushyiraho pin ni byiza yuko washyira agapin koroshye uzabasha kwibuka bikoroheye uko iza gukora rero wenda nuramukusize telefone yawe ahantu wenda nko kuri table muri restaurant uraza kuza gukandanga handitse motion maze nurangiza ushyira si telefone yawe wigendere wagerageza wese kuyifata kuyikoraho cyangwa se kugerageza kuyiba ino telefone itisona kukanya nkaho irimo gutabaza kubera yuko rero pin ari wowe wenyine ugomba kuba uyizi ubujura ntabwo yatwara telefone yawe kandi irimo irasakuza telefone yawe nibirimo gusakuza muri ubu buryo araza guhita yisubizaho ngaho narangiza agende aramutse anafashe umwanzuro wo kuyitwara wamukurikira kandi wamufata uko telefone ntabwo ishobora kuzima keretse nyine uwo muntu aramutse azi pin yawe nako umushobora gushyira si telefone yawe hanyuma wenda umuntu akaza hari nk'ibintu ashaka kureba by'amabanga mu gihe cyose waba ufite n'application muri telefone yawe kandi ikora neza nta wundi muntu ushobora kuba yagufatira telefone Inda application ya kabiri ishobora kugufasha ndetse nakunze kwifashishwa muri byinshi cyane muri iPhone yitwa Calculator X hanyuma muri Android yitwa Calculator Local aho ina application ikora ibintu byinshi bidasanzwe ariko kandi nandwo turi bwibagirwa yuko ari ibintu bishobora guteza ibibazo akaba ari byiza ryo kuyikoresha neza cyangwa se nanone kuyikoresha mu gihe wiyizeye nkuko uyibona ni app isanzwe inagaragara nyine nka calculator aho iyo umaze kwidownloadinga mu gihe washyiramo umubare wenda nka kabiri guteranyaho kabiri nyine wabona yuko ari kane gusa ariko ifite agace kitwa hide you ari nawo nyine itandukanira n'izindi calculatrice zose zo muri telefone aka gace niko kaguha ikaze mu mabanga yose ya telefone yaba ari telefone yawe cyangwa undi muntu wese waba ufite ino app kuyikoresha rero ku nshuro ya mbere wemeza yuko iyi app izakora buri kimwe cyose aho ugenda ukemeza handitse ngo give access to all files hanyuma ugahimba pin yawe ubwo nyine birumvikana ni pin yoroshye uzakomeza kubasha gukoresha ikindi gihe rero iyo uje muri no app yitwa calculator hanyuma ugashyiramo ya pin yawe wahimbye warangiza ugakanda handitse ikimenyetso cyabihwanye bahita bakujyana muri application zose ziri muri telefone yawe anga rero nusangamo ibyumba by'ibanga ku buryo ari nk'amafoto utaba wifuza yuko undi muntu wese yazabona aho yanga yose uzukayahitamo maze ukayabika muri no calculator yawe ino application ikunze gukoreshwa n'abantu bumva batizera wenda bakunzi babo nka kunywa umva umuntu wenda kubeshya aho ushobora kumutira telefone ye maze ukayinstalamo ino application bisanzwe ibishobora no kurikodinga ibivugirwa kuri telefone ye byose atabizi hanyuma azongera kumutira telefone ye ukaba wajya muri no calculator ugashyiramo wa mubare w'ibanga hanyuma ukagenda ukareba ibintu byose yaba ari ibyo yasibye yaba ari record yavuze yaba ari amafoto yashyize ahantu hari private adashobora kuboneka byose ukaba wabibona Kubudukurikiye muri kino kiganiro rero ni byiza cyane kuko ubwo ngo uraza kuza gucekinga neza cyangwa se kwitegereza muri telefone yawe urewe niba nta muntu wa warashyizemo ino calculator X cyangwa se calculator local muri phone yawe bitewe niyo ufite kugira ngo nyine ube wabasha kubyirinda buri gihe cyose application za calculator ufite muri phone yawe kugira ngo binakorohere kubimenya ubanze urebe niba ari imwe nusanga zirenze imwe ubyitondere cyane Inda application ya gatatu turi buze kuza kukubwira ushobora gutunga kandi ikaba yaguhindurira ubuzima ni yitwa microphone live muri iPhone hanyuma ikaba yitwa megaphone muri Android hari nk'igihe ukeneye kubwira abantu benshi ikintu ariko ugasanga ntabwo ufite mikoro cyangwa se ikindi kintu cyatuma uvuga cyane bakakumva
nyuma yo kudownloadinga zina application ebyiri tumaze kukubwira bitewe n'icyo ukoresha aho nyine niba ukoresha Android ubwo uri buze kudownloading yitwa megaphone hanyuma niba ukoresha iPhone ubwo uraza kudownloading yitwa microphone live icyo ukora rero uhita ukonekta speaker hamwe na telefone yawe warangiza ukajya kuri ya app yawe ukongera volume cyangwa se ukagabanya ari byo ngibyo bikora bitewe n'icyo wifuza kubwira abantu ndetse n'ijwi ryawe uko riza kuza kuba ringana ahangaha nufata telefone yawe warangiza ukayishyira ku munwa wamaze kuyikonekta na gaspika gatoya ijwi ryawe riraza kuvuga nkaho urimo gukoresha mikro n'uburyo bwiza cyane rero ushobora no kwifashishwa nko mu gihe abantu bari mu birori byo mu rugo bisanzwe bifuza kwishima cyangwa se nyine kwishimisha muri ubu buryo Application ya kane turi buze kuzaho kubwira na amatara yo muri club amatara muri club cyangwa se nanone atabona neza ku bantu bakunda kubyina n'ikintu buri wese mu bantu bakunda kwishima bakeneye cyane niba uri umukunzi wo kubyina rero ahantu nkahangaha icyo ukora nta kindi uraza warangiza ukadownloadinga niba ukoresha iPhone ukadownloadinga application yitwa LED flash strobe aga uraza kudownloadinga yitwa MP3 strobe Aha rero uraza guhita ujya muri settings za mbere zisanzwe hanyuma rero byinshi no app yakora gusiyo turi kwitanga n'urumuri uraza gukanda kuri aka ngaka kanditse ikimenyetso cy'indirimbo maze kukwanya n'ushaka kuzimya amatara yose ko telefone yawe iri buze kuza kugwa amatara y'akabyiniro aho ushobora kuba wabyina ukoresheje amatara ya telefone yawe byose wayifashijwemo na za application twakubwiye Application ya gatanu nziza cyane kandi ishobora kuba yagufasha ni yitwa Forge of Neon Ura downloading app cyane cyane niba uri umuntu ukunda ibintu bya art cyangwa se byo gushushanya hanyuma nurangiza urazuka ndahanditse play nurangiza uhitemo muri zino art yo wakunze cyane maze nurangiza utangira ukoresha intoki zawe ushushanya icyo ari cyo cyose wifuza wazana hanga muri settings hanyuma ukajya uhitamo andi mabare yose kugeza uko byifuza birangiye kumwe ubutegereje nk'ahantu warambiwe kano ka application karafasha cyane Nyuma rero ukaba wagasavinga muri telefoni yawe nk'ifoto ku buryo unabishatse wayiprintinga maze ikabifotowa namanika mu nzu yawe unabishatse ariko ukaba wanayisavinga imeze nka video Ararupa ni application nziza cyane ishobora gufasha abantu nk'aho wakunda uburi ahantu nko mu rugo wagize irungu cyangwa se nanone warambiwe Uraza downloading in application yitwa Ararupa aho wabukoresha Android cyangwa se iPhone ayari yo mazina yayo iyi application ni nziza kuko ku bantu bakunda cyane cyane inyamaswa irafasha cyane bitewe n'icyo ushaka guhitamo hari biba biri buze kwishyurwa ariko kandi n'ibitishyurwa nabyo rwose ukaba wabihasanga nyuma rero muri telefone yawe bitewe n'igisimba wahisemo uhita ukibona nk'aho gihari maze mukaba mwakina kikagutera ubwoba ukaba wakibwira ngo genda cyangwa se hagarara n'ibindi nk'ibyo ngibyo mbega rya rungu wari ufite cyangwa se kwa kumva yuko wari uri wenyine ibyo byose bikaba byashira Application ya karindwi nziza ishobora kugufasha mu buzima bwawe waba utunze iPhone cyangwa se Android ni inge yitwa Remini hari ukuntu wifata ifoto maze ugasanga ahantu hose yari nziza uvanyemo wenda mu isura yawe kandi wenda mu isura ugasanga nta kibazo kindi gihari uvanyemo yuko hari ukuntu ibirimo ibintu bya blue cyangwa se bituma itagaragara neza anga rero icyo ukora uraza downloading in application nurangiza ushyireho ifoto yawe uraza kuza gukoresha kano karongo aho kakwerekana neza uko mbere byari byifashe ndetse na nyuma urasanga iko ino foto yari irimo ibintu bituma itagaragara neza biri buze kuza kuba byarangiye ku bantu bakunda amafoto cyane cyane kugaragara neza mu masura yabo akangaka na application keza cyane ino application tugiye kukubwira yitwa NotiSave Ino application rero na application nziza cyane ishobora kwifashishwa na buri muntu wese cyane cyane ukoresha WhatsApp kuba yasoma ubutumwa umuntu yagerageje gusiba urabona ari nk'ukuntu umuntu akwandikira maze yashakanye gatoya ugahita ubona bwa butumwa yabusibye wenda utarana gusoma ni ibintu bishobora kugutera amatsiko cyane hanyuma ukaba wakwibaza ngo ese habaye iki no kubera icyo umuntu yanyandikiye ibintu yarangiza agahita abisiba uvanyemo yuko ari WhatsApp zaje zishobora gutuma ubasha gusoma ubwo butumwa none ariko nyamara no mugihe ufite WhatsApp isanzwe ushobora kudownloadinga NotiSave hanyuma ukabasha kwisomera message zose abantu bakwandikiye ariko bagahita bisubira ahanga rero uraza kuzuze muri Play Store udownloading na application yitwa NotiSave nk'ibisanzwe akanga kuri kubona niko kerekana yuko ari no app irimo gushaka hanyuma rero nurangiza uyinstall muri phone yawe
uraza kubona anga bakubaza urifuza gukomeza ukoinstala telefone yawe muri application, uraza kuza kwemeza hanyuma ugiranga handitse next, nuko nyine ukore next awuri buze kuza kubona n'izindi application nyinshi cyane, hanyuma uhitubona notisave itariho oni, nurangiza uhitukanda kuri kano ka oni wemeze ko notisave za muri phone yawe. Uraza noneho kugera handi ari ama application menshi cyane, hanyuma ubanze wemeze kugira ngo byose bise, maze wongere ukandi kuri aka ngaka biveho byose bihite bihinduka gutya. Ibi ngibi ni ukugira ngo ama notification yose zizageza muri telefone yawe azajya abasha kukugeraho. Angaha rero urugendo rwose rwa notisave muri telefone yawe ruraba rurangiye. Niki gikurikiraho rero, wende reka tugaruke kuri cya kindi twatangiriyeho, umuntu ukunda arakwandikiye ati: maze iminsi nshaka ko dusohokana, ndagukunda, ndifuza ko twajyana ahantu, ariko kandi nyuma yo kubitekerezaho no kukohereza message ahise yisiba, nawe ntabwo ubashije kuyibona. Ino message uhita ubona ivuga ngo this message was deleted, cyangwa se nawe nivuga ngo ino message bakohereje yasibwe, ntizongere kukubabaza ukundi. Urahita uzerehanga muri app yawe ya indi nyina wa downloadinze, maze uhitemo handitse WhatsApp, uraza guhita ubona abantu bose bakwandikiye cyangwa se bakwandikiye bakongera bagasiba message zabo, kandi ahangaha ntabwo uri buze kuza kuzibona zisibye, ahubwo ziraba zigaragara neza cyane. Ubutaha rero niba udukurikiye ukaba uri umuntu ukunze kwandika ibintu utatekerejeho kabiri, wamaze kumva yuko hari abandi bantu bagiye kudownloadinga notisave nonaha, maze bakazajya bareba message zose bagerageje gusiba. Nawe kandi ntuzongere guhangayikishwa na mba nuko hari umuntu runaka ukwandikira message akazisiba kandi wari ufite amatsiko yo kuzisoma. Notisave ni igisubizo kuri ibyo ngibyo. Ino application ya munani nayo tugejeje ku musozo w'ama application ushobora gutunga muri telefone yawe, ashobora kuba yaguhindurira ubuzima kandi byose bikagenda neza cyane. Reka ngushimire cyane ku bw'uyu mwanya wafashe warangiza ukadukurikira, uze no kutwandikira mu bitekerezo akapu wakunze cyane muri utu twose nakahe, ako ari usanzwe uzi nakahe, ikindi wifuza twazakuganiriza ku ikoranabuhanga cyo ni ikihe. Wibuke kunsanga kuri Instagram ku mazina yanjye abayo Yvette Sandrine unfollowing, hanyuma umenyunganize igitekerezo cyangwa se icyifuzo cy'ibindi bintu bijyanye n'ikoranabuhanga wifuza twazaganira. Turacyari kumwe no mu bindi biganiro.